abantu benshi bahora kwa muganga bivuza igifu ariko kigahora kibabuza gutuza ntigikire burundu igifu ntigishobora gutuza igihe utubahirije amategeko y'ubuzima kuko igifu giterwa n'imyanda iba yaraheze mu mara no mu gifu ushobora rero kwikuramo iyo myanda mu gifu wakwirinda indwara nyinshi zitandukanye muri iyi video ngiye kubagezaho uburyo butatu bwo kwivura igifu kandi ku buryo bwa burundu iyi ni mupenzi y'TV tubagira inama mu mibanire mu buzima iterambere ndetse n'imibereho myiza yewe n'andi makuru anyuranye niba rero uri mushya hano ndakwibutsa gukora subscribe kugira ngo utazabicikwa na video n'imwe n'imwe tuba twakize hano kuri televiziyo yacu mupenzi y'TV ikintu cya mbere cyoroshye cyane cyakurinda igifu ndetse kikagufasha kukikira burundu ni ukurya kabiri byibuze buri munsi usanga abantu benshi bakunda kuryagagura ndetse yewe bakanarya cyane bagahaga bakarenza urugero ariko niba ukunda ubuzima bwawe ukwiye kwirinda kuryagagura iyo ngeso yo kuryagagura no kurya ukarenza urugero ukagwivutu abantu bamwe bafite imyumvire ko iyo umuntu urya kenshi aba ari bari umukire cyangwa se ari bwo busirimu ariko ni imyumvire mibi cyane ijyana ku rupfu kuko ukuryagagura uko umuntu akenera kuruhuka n'igifu nuko uburyo bwiza rero bwo kuruhura igifu cyawe ni ukurya kabiri byibuze ku munsi gusa ni ukuvuga ngo mu gitondo na saa sita gusa iri ni ihame ryubahirizwaga cyane n'abagereki bo n'abanyaroma be b'abagereki bazwiho kuba abahanga cyane yewe no n'abanyaburanga cyane ku isi kuko barangwaga no kurya mu gitondo na saa sita gusa nimugoroba ugasanga bararangwa no gutarama bakanaryama kare bakabyukana imbaraga nyinshi cyane zihagije mu gitondo mu magambo y'ubuhanga ya Mahatma Gandhi yaravuze ati iyo umuntu arya kare akabyuka kare bimuhindura intiti y'akataraboneka nyamara si bikorwa n'abangahe n'abagerageza kurya kabiri barya saa sita na nijoro nabwo bagahita baryama nibyo bitera igifu kandi ntigishobora gukira igihe utahinduye aka kamenyero kabi ufashe akamenyero ko kwirira amafunguro meza ahagije mu gitondo saa sita ukirira wenda nk'imboga wenda ukirira salade n'imbuto gusa nimugoroba ukaza kwisomera ibitabo ntugire ikintu na kimwe ushyira mu nda kwiryamira nta ndwara izakugeraho uburyo bwa kabiri bwo kwirinda igifu neza kandi ukanagikiza burundu ni ukunywa amazi y'akazuyazi mu gitondo cy'ibyuka amazi asukura umubiri wawe cyane ariko by'akarusho ni ukuyanywa ushonje kandi igihe cyiza cyo kuyanywa ni ukuyanywa mu gitondo cy'ibyuka niba rero waryamye udahaye akazi kawe igifu cyawe utagihaye akazi ngo kirare kinanirwa mu gitondo ubyutse ukinywera amazi kimwe cya kabiri cya rutiro y'akazuyazi asukura umubiri wawe bigatuma nta kiyakuza kugira umunsi wose ubishoboye ukimara kunywa amazi ukimara kunywa ayo mazi ya mu gitondo ushobora kwiyina iyo umuntu amaze kunywa amazi mu gitondo akenshi ashaka kujya kuri toilette ariko ubu buryo ntabwo bumaramo imyanda yose uburyo bwiza rero bwo kumaramo imyanda neza ushaka kumenya uburyo bwiza wamara imyanda yose n'imiti wakoresha kugira ngo umare imyanda yose mu mara yawe unyandikire muri comment kandi nawe niba ujya wina bikagufasha bikakumara imyanda yose mu mara yawe utwandikire muri comment kubigenza kugira ngo abakunzi bacu babimenye kugira ngo abakunzi bacu nabo bajye babikoresha umuti wa gatatu nawo woroshye cyane ni ukwiyiriza ubusa Pythagore sekuruza w'abanyamibare yegejejeho no kwiyiriza ubusa ibi bigaragaza ko kwiyiriza ubusa bifasha umubiri wawe yewe n'ubwonko bwawe ubushakashatsi bwagaragaje ko byibuze kwiyiriza ubusa kabiri mu byibuze mu cyumweru umuntu akiri igifu atanyweye kinini na kimwe yongeyeho rero ko kurya kabiri gusa ku munsi nabyo bifasha gukira igifu ku buryo bwa burundu ku buryo bituma ushobora no kurinda wipfira rwose utigeze ukorwaho n'igifu na rimwe ugasanga nta n'indwara n'imwe izakugeraho ibi byose bifashwa no guhindura imyumvire yawe uramutse rero ukurikije ibivuzwe hano haruguru byose muri iyi video
uza bizagufasha ubuzima bwawe bwose ukanywa amazi y'akazuyazi mu gitondo no kwirirwa no kurya imbuto ku manywa saa sita ukarya imbuto ukiyina kabiri cyangwa se gatatu mu cyumweru wakwiberaho ubuzima bwawe bwose buzira umuze utarwaye n'indwara n'imwe. Ibi byose rero twavuze aha muri iyi videwo biroroshye cyane kuko unarwitwazo noneho ubuzima bwarorohejwe cyane. Niba utangira akazi saa tatu cyangwa se saa mbiri ni uko ufite umwanya uhagije wo gutegura amafunguro, gutegura ibintu ushobora kurya mu gitondo bikakurikiza ibikubiye muri iyi videwo nubwo bitakabaye biba urwitwazo. Profite rero amasaha twahawe, niba utarabonaga umwanya wo kujya wita kurya ifunguro ryawe rya mu gitondo ubu noneho profita, dore ibyo ushobora guhita utangira kwitaho kandi bikaguhindura ubuzima neza bikakurinda uburwayi ubwo ari bwo bwose. Kunywa amazi mu gitondo ukibyuka. Hari abatashoboraga kuyanywa mu gitondo kuko bavugaga bati wenda hari ashobora kuyanywa ugasanga barahita bajya kuri tuwarete ugasanga baratinya bavuga bati ese ubu nituyanywa turaza kujya muri tuwarete turaza kugera wenda aho dutegera taxi twashatse kujya muri tuwarete kenshi cyangwa se nubwo waba ufite imodoka yawe ukavuga uti ndaza kugera ku kazi nashatse guhagarara kenshi ngo njye muri tuwarete. Ubu rero wayanywa kuko ubu noneho utangira akazi saa tatu cyangwa se saa mbiri n'igice kuba bishoboka ukibyuka ukwiye kunywa amazi nka saa kumi n'imwe unyweye amazi yawe kimwe cya kabiri cya litiro y'amazi y'akazuyazi nyine nahoze mbabwira haruguru ugeze igihe uza kuvira mu rugo yagushizemo. Ikindi naberetse uburyo bwiza bwo kunywamo amazi akakugirira akamaro iyo wayanyweye mu buryo bwiza rero muri ubwo buryo bwiza naberetse ntabwo ushaka kujya kwihagarika buri kanya. Icya kabiri ni ugukora imyitozo ngororamubiri siporo. Wasangaga kubera inshingano nyinshi cyane za buri gitondo umuntu yabaga afite gutunganya abana, gushaka ifunguro rya mu gitondo, gushaka ibyo abana bajyana, ugasanga wabuze umwanya wo gukora siporo. Nyamara n'abageragezaga kuyikora wasangaga babyuka kare, ugasanga biratuma bataryama bakabyuka kare cyane, bakabyuka nka saa kumi kugira ngo baze kuyikora ku buryo buhagije, cyangwa se ugasanga barayikora mu kanya gato cyane bakayiha nk'iminota icumi, kandi ugasanga barayikora nabwo bagahita birohamo ibintu byo kurya bya mu gitondo, ugasanga ntabwo bibafashije cyane. Icya gatatu rero cyagufasha waprofita kuri aya masaha twahawe ni ugufata ifunguro rya mu gitondo ryiza kandi ukarifata noneho wicaye ufite umwanya uhagije ukarifata witonze. Wasangaga abantu benshi bagerageza kurifata ariko ugasanga barafata nk'umugati gusa, ugasanga ifunguro ryabo rya mu gitondo ni umugati, ubuzima bwabo bwose ugasanga ari umugati, nyamara bakibagiza ko ibikomoka ku ifarini nabyo ku ifarini y'umweru nabyo bitari byiza cyane, ugasanga ubuzima bwabo bwose buri mu migati, amandazi, capati, ibintu nk'ibyo gusa, kandi bakibagiza ko atari byiza ku buzima bwacu. Kereka wenda waje ushoboraga kubishiririza ukabona nk'umugati ukawushiririza, uburyo bwo kuwishiririza murabuzi, ubundi ugasanga byuzuyemo isukari nyinshi cyane, ibivuta byinshi cyane, ugasanga ariko ubu ngubu ufite amasaha menshi ushobora noneho kubibyaza umusaruro ukamenya ibyo urya n'ibyo utagomba kurya mu gitondo. Uprofite rero ubyitegurire, ubitegure neza cyangwa se ubitegure wowe n'umuryango wawe, murifate noneho neza mutuje mwicaye mutari kwirukanka, kandi ufatire ihagije ubone n'umwanya wo gutwara irya saa sita ryiza nk'uko nabikubwiraga haruguru. Ibi byose uzabifashwamo no gucunga igihe cyawe, kumenya gucunga igihe cyawe neza kuko nubwo bakongera amasaha icumi cyangwa se bakongererwa n'amasaha yawe angahe, ariko utazi gucunga igihe cyawe neza ntacyo n'ubundi byakumarira. Uzahura n'ubundi ukererwa, uzahura n'ubundi ugenda udafashije ifunguro ryawe rya mu gitondo cyangwa se ukarifata uhagaze wihuta cyane, usange urijyanye ku kazi ngo ugiye kurifatira ku kazi, ari nabyo bituma usanga hari n'igihe urifata saa sita ugasanga ufashe ifunguro ryawe rya mu gitondo saa sita, cyangwa se n'utundi tuntu ufata mu gitondo usanga buri gihe
ufata ifunguro ritari ryiza rya mu gitondo. Ikindi waprofitaho muri aya masaha ni ukwikorera uturimo twawe twa mu gitondo, gutunganya neza wenda abana bawe, kwitunganya nawe ubwawe, kwita ku bagize umuryango wawe, kumenya uko byifashe iwawe, gusoma, kuvomerera ubusitani bwawe no kubwitaho impumeko mbese muri karitsiye, kuko wenda hageraga bwije ukava mu gitondo cyane abantu batarabyuka, cyangwa se ugasanga ibyabera muri karitsiye byinshi ntabwo bizi kubera ayo masaha yawe nyine ugenda ntumenye igipfa n'ikikira. Hari byinshi rero wakwitaho, ariko byose uzabifashwamo no kumenya gucunga igihe cyawe neza. Niyo mpamvu niwihitiramo kuryamira cyangwa se kuvuga ngo akazi ni saa tatu cyangwa se ni saa mbiri n'igice ndabyuka saa moya, n'ubundi uzasanga ayo masaha ntacyo yakumariye, usange n'ubundi urakomeza ya rutine yawe ya buri gihe, usange n'ubundi igifu cyawe gikomeza kumera nabi n'ubuzima bwawe ukomeze kumera nabi, kandi wagomba guprofita amasaha yawe yose wahawe kugira ngo ufashe ukomeze ugire ubuzima bwawe neza. Ni rero byari bigize iyi video y'uyu munsi. Yari umupenzi nk'ibisanzwe, kurikira inzozi zawe, inzira ni iyi. Bye.